Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Nongeye kubakira no kubaramutsa amahoro y'Imana bane namwe. Tugeze rero muri wa mwanya mwiza w'ikiganiro kuri Christian Family Life. Turashima Imana cyane kubw'amahirwe yongeye kuduha n'umwanya mwiza yongeye kuduha kugaruka kugira ngo twongere tuvugane, tugire ibyo duhugurana, tugire ibyo twunguranaho ibitekerezo ndetse n'inama muri uru rugendo turimo rwo kubaka umuryango. Reka rero munyemerere dusenge hanyuma dutangire ikiganiro cyacu, kandi mbararitse ko uyu munsi ntago ndi jyenyine, ahubwo dufite undi muntu tugiye kuganira. Ube hafi rero, reka dusenge. Mwami Yesu, turagushimye kubw'uyu munsi mwiza waduhaye kugira ngo tuwishimiremo kandi tunezererwemo. N'undi munsi tugiye kuganira, tugiye kongera kungurana inama ndetse no guhugurana mu buryo byadufasha kugira ngo turusheho kubaka umuryango mwiza. Udufashe twebwe tugiye kuganira, ufashe n'abari butwumve bazakurikira kino kiganiro kugira ngo hazagire ibyo bakuramo byubaka imitima yabo, byubaka ubuzima bwabo, bibarushishaho kurushaho kuba beza, cyangwa se kurushaho gutunganya neza izo nshingano bafite mu muryango wabahamagayemo. Turagushimye Mwuka wera, ubane natwe, utuganirize kandi utwigishe kandi uduhugure, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Amen. Haleluya. Nkuko nababwiye rero ntabwo ndi jyenyine. Uyu munsi twagize umugisha wo kubona umushyitsi kuri Christian Family Life. Reka mwakire rero, agiye kutwibwira. Ni umumama mwiza cyane, muraza kubibona, arakeye, arasa neza, ariho amavuta y'Imana, yuzuye ubuntu bw'Imana, kandi ndishuwa yuko tugiye kwiga ibintu byinshi uyu munsi. Tuguhaye ikaze. Urakoze mukozi w'Imana. Haleluya. Imana ikumugisha. Amen, amen. Urasa neza nk'ibisanzwe, nabikubwiye nkinjira. Urakoze cyane. Amen. Nawe kandi. Urakoze. Ndabona uri ubwiza bw'Imana rwose. Urakoze. Reka wibwira abadukurikiye, ngenda kuzi ariko abandi ntabwo bakuzi. Yego. Nitwa Mutamba Jacqueline. Yego. Cyangwa Mama Queen niryo rini common bakunda kunyita. Ndi umukozi w'Imana. Ndi umukristo, nkorera umurimo w'Imana muri Worship Center i Kanombe. Imana iduhana umugisha. Haleluya. Amen. Yitwa Mutamba, ariko cyane cyane abantu benshi bamuzi ku izina rya Mama Queen. Birashoboka ko waba waramubonye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, cyangwa mwarahuriye ahantu wenda mu rusengero, ahantu hatandukanye. Ni umumama Imana yagiriye neza, ni umumama Imana ikoresha, reka bari ko mbivuga, ariko guhaguruka kwe kwanyuze mu gikombe cyangwa mu kibaya. Ariko Bibiliya iravuga ngo abiringira Uwiteka ngo naho banyura mu gikombe cyitwa Baka bahahindura ahantu h'amasoko. Wow, turashima Imana rero kubw'imirimo yakoze ubuzima bwawe. Uyu munsi rero Mama Queen, nk'uko ubizi, yaba wowe ndetse n'abandi benshi, dufite umuhamagaro w'umuryango. Umuryango rero ubamo ibintu byinshi. Tumaze igihe tuvuga ku nshingano z'umugore, ku nshingano z'umugabo, uburyo twareramo abana, ariko uyu munsi turagira ngo tugere noneho ku rundi ruhande, wenda bijyanye n'ubuhamya bwawe cyangwa se n'ibyo wanyuzemo. Tugere kuri topic cyangwa ku nsanganyamatsiko ivuga ngo umuntu agize divorce cyangwa atandukanye n'uwo bashakanye. Birumvikana ko ari ibintu bisiga ibikomere bikomeye cyane ubuzima bw'umuntu, undi muntu wo hanze adashobora kumva, ariko nyirabyo we biramushegesha cyane. Yego, rero ubwo turagira ngo udufashe kuri iyi nsanganyamatsiko nk'umuntu wabinyuzemo, kandi hari n'abandi benshi bari budukurikire bashobora kuba bari muri iyo nzira, barimo gutekereza uyu munsi ngo uyu muntu ndamurambiwe, icyamfasha ni ukumureka katandukana nawe. Hari n'abandi bamaze gutandukana. Turagira ngo tufashe, tuganirize, utubwire kuri ibyo bikomere biterwa na divorce ndetse n'inzira yo kubikira, uko umuntu yabikira. Tuguhaye kaze cyane. Mu by'ukuri Pastor Imana iguha umugisha kuri iyo nsanganyamatsiko nziza. Ntekereza mpamya ntashidikanya kuri bufashe benshi.
ukomoje gato ku byanjye ndumva ntashaka kujya muri deep ariko nkunda mbere yo kugira icyo mvuga gushimira Imana yanyujije mu nzira y'umusaraba ikomeye cyane cyane iy'urugo umuryango hanyuma bikiri aho nkanyura no mu rupfu ngira ngo abantu benshi barabizi bamaze kunkurikira ari benshi hanyuma kubw'umugambi w'Imana nkaba nkiriho mpamya ntashidikanya ko no mu byanshigaje n'uyu munsi urimo haleluya rero mu by'ukuri iyo nsanganyamatsiko irakomeye kuyisobanura ariko nkanjye wabinyuzemo biri bunyorohere kuko nzi ingaruka zo gusenyuka k'uyu muryango ndabizi cyane nkanjye wabinyuzemo n'ubu nkaba nkibirimo nta muntu wabindusha undi muntu yabyigisha ariko ntabwo yabimenya nkanjye burya umuntu abanyarwanda bavuga ngo bari ijoro n'uwariraye yego rero mu by'ukuri uyu muryango gusenyuka kwawo nta nubwo usenyura umugore n'umugabo gusa usenyura n'abana usenyura n'inshuti usenyura n'imiryango n'ababakomokaho bose rero mu by'ukuri njya nkunda kubwira abantu nkababwira nti iyo uvuga divorce ukayihoza mu kanwa uba uri selfish uba wikunze kubera ko wirebaho wowe wenyine ariko ubundi umuntu ntago aba akwiye kwirebaho wenyine kuko kugira ngo mu by'ukuri uriya muryango usenyuke ni nko kubaka inzu njya mbigeranya n'inzu ya etaje wenda igerekeranyije inshuro 10 ukuntu itwara byinshi itwara ingufu itwara imbaraga itwara ibikoresho itwara igihe itwara ibintu byinshi noneho ukazahaguruka umunsi umwe ukazana bya bitracteri bisenye ukabyinjizamo bigatangira kuyisenya ni ukuvuga ngo kubaka biroroshye birakomera cyane kubaka birakomera cyane ariko gusenya biroroha uzarebe nk'umuntu afashe ikirahure akagikubita hasi ni umwanya muto kumeneka ariko ugiye mu ruganda ukabaza umwanya bamara igihe bibatwara ibyo bibasaba kugira ngo bakore cya kirahure ni ibintu byinshi cyane rero ni nk'umuryango hari ingaruka nyinshi cyane iyo habayeho divorce imitima y'abashakanye irasenyuka ko hazamo urwango haba habanje guhangana haba habanje amakimbirane bibiri iravuga ngo aho amakimbirane ari haba intonganya nta mahoro haba guhangana nyine ni amakimbirane nta mahoro ahari haba ibikomere hagati y'abashakanye mu mitima y'abashakanye abantu kwangana barakundanye rwa rukundo rurenze urwa kivandimwe hanyuma satani akabibamo urwango burya njya nkunda kubivuga ko abashakanye nibo bantu bakundana cyane birenze ibindi burya nibo bagira urukundo rurenze urundi cyane kuko Bibiliya iravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore bakaramata ngo bombi bakaba umwe ntabwo baba bakiri babiri urabizi ngira ngo pasita ufite abana uzi ukuntu umwana kumutwita kumubyara kugira ngo akure ukuntu bikomeye ariko Bibiliya ntabwo irambwira ko muri umwe ariko ngira ngo dukwiye no kuzabaza Imana kano kantu oya nta kintu wayibaza kuko ibintu by'Imana biri kiriya birasobanutse biranditse kariya karamata njya nkigishaho iyo umugore n'umugabo bahuye bagahuza imibiri nibyo bibagira akaramata yego nibyo bibagira umwe ibyo tubivuze mu rurimi rwa Bibiliya rwo kuzimiza yego ariko abazi Bibiliya barabyumva so rero iyo habayeho kwangana nanone satani yakiserera urwango rwabo ku buryo bishobora kuzamo no kwicana
rukikuba inshuro nyinshi birenze rwa rukundo bakundanye noneho. Ibyo rero bisiga ihungabana rikomeye mu mitima y'abashakanye, yego, risiga ibikomere byinshi bimeze nk'uko wafata ruriya rukuta ugatobaguzaho imisumari. Umuntu agashwanyagurika, mu mutwe agashwanyagurika. Hari abarwara trauma, hari abarwara indwara stroke, pressure n'ibindi, yego, kuko nta mahoro aba hari hagati y'abashakanye. Noneho reba aho bishobora kuafectinga ba nyirabyo babiri, bazi aho byaturutse, bazi aho byahereye. Noneho ku bana byikuba inshuro nyinshi kubafectinga, kubera ko ntabwo baba bazi uko byatangiye, ntabwo baba bazi aho ikibazo cyaturutse, ntabwo amajoro mwaraye bayazi, ntabwo ko mwananiwe gucommunicatinga bakuzi, bageraho bakabona ibintu bikubise hejuru. Iyo bikubise hejuru, bamwe baba bakiri bato, abandi baba bakuze, bamwe ubwonko bwabo baba butarashobora kubyakira. yego, Kandi burya umwana niyo ari mu nda hari izanduru, hari amakimbirane arabyumva. Na ka kandi gato wibwira ko katabyumva nako karabimenya. yego, Noneho abakuze bo nibo baba affected cyane kuko baba bazi n'ubwenge. Kandi ntabwo ari baba barasabye ngo bavukire muri uwo muryango. Urumva? Niho usanga abana benshi bariza iwawa, abana benshi banywa urumogi, abana benshi baragiye mu nzoga hanze aha. Ugasanga abana bato b'imyaka 15 bari mu kabari, baricaye aho abagabo banywera, n'abana b'abakobwa baranywa ibyo bitazashisha. yego, ni ukwidroga kugira ngo ye gutekereza. Abandi barwara imitwe idakira, abandi amashuri arabananira, ugasanga abaye kirara, ugasanga ubuzima bw'ejo heza he harapfuye. Urumva rero nk'ibyo bintu kubera icyemezo cy'ababyeyi, birebyeho batigeze bicara ngo bakemure ibibazo hakiri kare. Kandi burya ibibazo mu muryango biza abantu babireba. yego, gatangirira akantu gato. Ndagira nkubwire pastor, ibintu bisenya umuryango ntabwo ari ibintu binini. Birya binini ni ingaruka z'utuntu duto twagiye dutangira. yego, Ntibicare ngo badukemure hakiri kare tutarakura. Byonyine uko babyuka umugore n'umugabo, twe kuvuga ibya nijoro, kaduhere mu gitondo. yego, Kwa kundi musubiranye, kwa kundi umuntu akubaza ati korogati wayikanze gute, ko wayangije, undi akavuga ati ntayo namenye. yego, By'ukuri yahombanye ariko ntayo namenye, iracyarimo. yego, Kuki utayikandi ni oda? Ariko se hari yamenetse, kuki ugira amahane? Ubwo undi nawe akaba arariyatinze, bikaba biratangiye. habuze uworoha, habuze uharira undi, habuze uca bugufi, induru ziratangiye. Kuri korogeti mwiguriye yo kuburashinga. Abandi bajya bapfa gusa ngo kuri uriya rugi ruvuga wazarushyizemo amavuta, turansakuriza, wowe wabikoze, ati we wabikoze, cyangwa akibagirwa, bikaba big deal mu rugo, ibintu bigacika. yego, Undi bagapfa ngo ntiwafurashinze amazi muri toilet. Utuntu duto, umwana yarize, umwana ntiyambaye neza, utuntu nk'utwo nitwo umugore n'umugabo bapfa, tukavaho tukaba tureture, tukavaho tukabyara kutumvikana. Noneho mutagira ubwenge ngo mwicaye mwifatirane vuba mukore icyo bita communication, mubabarirane. Kuko Bibiliya iravuga ngo urukundo rwihanganira byose, rurihangana, icyo nicyo cya mbere, kandi rubabarira byose. Rugira imbabazi, urukundo rurababarira, rugira gusaba imbabazi, rukagira no kuzitanga. yego, Iziri kumwe mu by'ukuri ntizibura gukomanya amahembe. Se utwo tuntu kuki muri abantu bakuru, kuki tubarusha imbaraga, kuki muticara ngo mudutangire, tureke kubabyara amakimbirane. Cyangwa se muri mwe hagire uharira undi, hagire uca bugufi. Ni aho ngaho rero ibintu bihera, bikaza kubyara ibintu byinshi. Hanyuma rero bikica umuryango, bikica umugore n'umugabo, bikica abana. Ntabwo bigarukira aho gusa, byica na ba bandi mwari mubereye role models. yego, Miryango, inshuti zanyu,
ibintu ni ukuri bijya gusohoka mu rugo kugira ngo bijye hanze byarabanje kwicamo mu rugo aho bisohokera hanze bikica n'abo hanze ni process ndende rero divorce nta cyiza cyayo muri make yego nta cyiza cyayo atoro usibye gusiga ibibazo gusa n'ibikomere na regrets iyo bimaze kugera aho rero umuntu agatangira kumva atagishaka kuba muri rwa rugo iyo ari umugabo akavuga ati urugo rubi rurutwa n'ishyamba rurutwa n'akabari yego sindi burutahemo niba abonye abamwivugishiriza hanze ubwo arafatirwayo ye kwifuza kugaruka muri rwa rugo niho divorce itangira kuba divorce yego kera hahukanaga abagore pastor yego kera Sibyo? n'abagore bagendaga ariko ubu bisigaye bimeze bite muri iyi minsi wasigaye hahukana abagabo kubera iki kubera ko haje itegeko rirengera abagore ihohoterwa n'iki leta yashyizeho itegeko rirengera abagore noneho umugabo akavuga ati uyu mugore kubera ko tutameranye neza nimukubita cyangwa nkagira ikindi nkora baramfunga nandibwe baramfunga yego akavuga ati rero aho kugira ngo njye gufungwa reka mpambire ibyanjye byangushye nigendere kandi wibuke ko umugore ubundi yahakanaga umugabo yajyaga kumucyura ibyo ni ibintu biri noma akamugarura agatanga amande akagarura hanyuma iyo umugabo yahukanye rero nta muntu wajya kumucyura oh my goodness urumva ibintu ukuntu bimeze muri iki gihe ndumva bigeze ahantu hatari heza kereka agaruwe n'Imana gusa ibikurikira ni divorce urabyumva wow ose mama Queen ukira aho ngaho uvuze akantu uti kera hahukanaga abagabo abagore kandi nibyo ariko muri iyi minsi hasigaye hahukana abagabo noneho bitumye nibaza buriya nta kuntu abagore kubera ko nyine turarengerwa twahawe ijambo tuzi uburenganzira bwacu ubu ntabwo ari ugupfa kuza ngo unkoreho uko wiboneye buriya nta kuntu twaba natwe nk'abagore twaratekize advantage tukaba twararenze imbibi wenda dusobanura nabi uburinganire icyo ari cyo bikaba wenda byanahinduka n'ikibazo ku bagore bamwe kwigomeka mu mago no gusa nk'aho barenze inshingano zabo akumva ati ni uburinganire ubu ngubu nanjye mfite ijambo ariko mu by'ukuri sinzi ko hari ikintu na kimwe cyagira imitwe ibiri icyo kintu wagira icyo ukikomozaho gatoya nta research ndabikorera ariko numva babivuga ko hari abantu bashobora gufata itegeko nabi bakaryitiranya ugasanga arengereye inshingano cyangwa icyubahiro cy'umugabo mu rugo ubundi iyo bavuga kuringanira ngewe uko mbyumva ni ukuringanira mu mashuri ni ukuringanira mu mirimo ese ni uguhagarika ihohoterwa koko ku barikoraga ariko ntibikuraho icyubahiro cy'umugabo mu rugo pe atoro dukurikije n'ijambo ry'Imana dukurikije n'amategeko asanzwe dukurikije n'umuco ntabwo uburinganire bukuraho icyubahiro cy'umugabo mu rugo uburinganire ntibukuraho inshingano z'umugabo mu rugo n'iz'umugore mu rugo uburinganire nubwo kuturinganiza mbese nubwo kwanga ikandamizwa cyangwa ihohoterwa ry'igitsina gore gusa ariko ubundi ntabwo bikuraho icyubahiro cy'umugabo mu rugo cyangwa inshingano za buri muntu cyangwa role ya buri muntu ku giti cye urakoze ubishubije neza ni ukuri turababona hari imiryango imwe tubona hari abagore bamwe tubona ubu no mu binyamakuru no ku makuru ujya kumva abagabo bati nimudutabare abagore batumaze ngo hari n'abasigaye babakubita rero biterwa n'ukuntu umuntu abyumva hari uwabyumva akavuga ati reka babereke kuko namwe mwabakandamije igihe kirekire ariko mu by'ukuri ntabwo ari cyo leta yacu igamije nta nubwo ari cyo umuntu yakwifuza ahubwo uburinganire n'ubwuzuzanye ni ibintu bigamije gufasha umugore n'umugabo
kugira ngo bagire inshingano zingana mu rugo rwabo ariko buri muntu ari mu mwanya we. So ibyo yaramaze kutubwira rero ashoje avuga ati divorce nta cyiza cyayo. Nkaba ngira ngo nsabe umuntu rwose wari ufite igitekerezo cyo kumva ngo icyanduhura nuko nava muri uru rugo, nuko natandukana n'uyu mugabo cyangwa n'uyu mugore, ndakwinginze kugira ngo wongere ugire umwanya wo kwicara, wongere utekereze, wongere urebe muri iyo liste y'ibyo bintu urimo kuvuga yananiranye ubona itagenda, nukuri hari ibyakosorwa kandi ubuzima bwanyu bugakomeza mwembi. Nyuma rero yuko divorce isenya abayikozi ari umugore n'umugabo, ari abana babo, ikabagiraho ingaruka zose twazumvise, hari abata amashuri, hari abajya mu muhanda, hari mbega ibibazo byinshi ndetse muri rusange igasenya n'umuryango, waba ari umuryango w'abo bantu bombi ndetse n'umunyaryango nyarwanda. Noneho wa muntu amaze kuva mu rugo mama kwi mu kinyarwanda ho rwose sinzi wenda aho tugeze tubyumva, ariko mu bihe bya mbere byabisaga nk'aho ari ikintu kizira. Kandi kenshi amakosa bayitiriraga umugore, ugasanga niwe ubaye ikigoryi, ugasanga niwe ubaye igishubaziko, ugasanga niwe ubaye mbese akahebwe nabo ntibirashira muri sosiyete. Icyo gihe rero ubigenza ute urugendo rwo kugira ngo ushyire uve muri bwa busenzagere wasigiwe n'iki kibazo wongere ube umuntu muzima, byitwaramo ute? Icyiza no ko mbivuga nk'umuntu wabinyuzemo, yego, muri sosiyete cyane cyane nyarwanda mvukamo, iyo umugore yamaze kuba divorced, reka mvuge ku mugore, ariko mu by'ukuri birareba n'umugore n'umugabo. Icya mbere ntabwo bita ku cyatumye badivosinga, nta nubwo bita no kuri nyirabayazana wateje icyo kibazo, ariko usanga kenshi umugore ari we ubura agaciro cyangwa utitabwaho mu muryango, muri sosiyete nyarwanda. Kuko burya abanyarwanda baravuga ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. Urumva iyo statement nayo irimo ibintu byinshi bitari byiza. Kakarengane nyine ka kera twahoze tuvuga, n'ubu ntabwo karashira. Iyo mumaze kudivosinga, umugore ntahafitinga, kuko byonyine niyo wicaranye na pasiteri wawe ari umugabo, batangira kuvuga ati uriya mugore utagira umugabo bite ko yicaranye na pasiteri, buriya ntagiye kumutwara. Ngewe ntabwo birambaho kuko Imana yashyizeho icyubahiro cyayo kubera ko ndi n'umukozi w'Imana, ariko benshi bafite icyo kibazo, bahura n'izo ngaruka zikomeye. Ugasanga mu by'ukuri sosiyete iratekereza ku mupfakazi ikamuha agaciro kubera ko yapfushije umugabo. Ariko iyo bigeze ku mugore nyine watandukanye cyangwa wasenzwe, ntabwo sosiyete imuha agaciro, nta nubwo imuvugaho, nta nubwo imukonsidaringa. Kandi ashobora kuba yarabaye divorced wenda agasigarana n'abo bana, cyangwa umugabo yaramutaye akamutera n'abo bana, ariko uzarebe n'imiryango ifasha abantu, usanga icyo kintu ntaho gifitinga. Abagore bari divorced cyangwa abantu bari divorced ntabwo bari considered mu muryango cyangwa muri sosiyete nyarwanda. Gusa ikintu nabivugaho gikomeye, njyewe cyagiye kinyubaka kikamfasha. Icya mbere burya pastor, iyo utakiri ibikubayeho ngo ubyakire uvuge ngo byabaye, ariko se ni iki gikurikiraho? Ubuzima bugomba gukomeza. Iyo utabitekereje gutyo ngo ubitekereze muri positive, ukabitekereza muri negative, no gupfurapfa no gusarurasara. Ariko icya mbere cyiza cya mbere no kwakira ibintu bikubayeho, cyane cyane iyo bitaguturutseho. Icyo njya nkunda kubwira abantu, niba habayeho n'ayo makimbirane, kora wowe ibishoboka, kora role yawe, playing your part, hanyuma ibindi birekera Imana. Nibiza kuba ukaba divorced cyangwa ugasendwa utabigizemo uruhare,
icyo bigufasha ni iki? Cya mbere nta mutima ugucira urubanza, nta mutima uguhagararamo. yego buriya pasiti umucamanza wa mbere ni umutima cyane. Ni wowe ubwawe reka uba ubizi ibyo wowe wakoze. ubwawe uba ubizi, Yeah. yaba ku mugore yaba ku mugabo. umenye neza ngo ibi bintu wirirwa ukinisha divorce ku rurimi utazi ingaruka zabyo, uvuga ndashaka divorce, ndashaka kubera wenda ko ufite ibyo ushaka, hari inyungu bifitemo, hari ibyo urarikiriye, ariko nuba wabigizemo uruhare ukaba uri trouble cause w'iyo divorce cyangwa ukaba uri nyirabayazana, nta mahoro uzagira muri iyi si. uzacirwa urubanza hanze, nawe umutima wawe ugucira urubanza, noneho ntawe uzaba ufite uhungira, kuko no ku Mana ntabwo uzaba ufite. iyo umutima ugucira urubanza, no gusenga ntibishoboka, no gukizwa ntibishoboka, bishobora kukunanira nabyo kubera za ngaruka za bya bintu byose wateje. Yego. So as long as umuryango cyangwa sosiyete itaguhaye agaciro, wowe uzi ko nta ruhare wabigezemo, nta mutima ugucira urubanza, uriyakira. iyo uri umukirisitu wegera Imana cyane, Imana nayo ikuba hafi. Yego. hari icyanditswe kiri hano, wenda reka nkisome nihuta cyangwa nkibwire abantu baze kukisomera, urebe ukuntu Imana ijya ikonsidaringa aba bantu batari considered muri sosiyete. Wagisoma nagisoma, reka nkisome, isomera abantu kuko sinjya nkunda kuvuga ibintu by'amagambo yanjye gusa. ni kiri muri Yesaya ibice 54 kamere ku murongo wa 7. Yego. haravuga ngo witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimara kuko isoni zitazagukora, ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe n'umugayo wo mu bupfakazi bwawe. aha ni umupfakazi. Yego. ntuzawibuka ukundi, kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe. hanyuma Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye, Uwera wa Isirayeli niwe mucunguzi wawe, azitwa Imana y'isi yose. Uwiteka aguhamagaye nk'umugore w'igishubaziko, ufite agahinda mu mutima, nk'umugore wo mu busore iyo asenzwe, niko Imana yawe ivuga. Amen. haravuga ngo mbaye nkuretseho akanya gato, ariko nzagukoranya, ngufitiye imbabazi nyinshi. Amen. Amen. urumva ko Bibiliya ivuga ku mupfakazi, ikavuga no ku mugore wasenzwe ufite agahinda kenshi mu mutima. ni wa wundi ariko wasenzwe atabigizemo uruhare, unavugaga Yego. ntacyo atakoze, yakoze ibishoboka, yarabirwaniriye, yarwaniriye gukiranuka, ariko avuyeho yikanze yasenzwe. biranze baramutaye. ubwo rero kubera ko Imana iba ikonsidaringa uwo muntu uwo ari we wese, yaba no ku mpande zose, hari n'abagabo Yego. ntako aba atagize pe, ariko urugo rukamusenyukana. icya mbere nta mutima umucira urubanza, kandi icya kabiri Imana iramukonsidaringa nubwo sosiyete itabimuzi cyangwa itabimwumva. rero Imana iri ku ruhande rwacu, tuba amahoro. iyo nta mutima uducira urubanza, tuba amahoro. gusa nanone nkarangiza mvuga ko nta kiza cya divorce. n'ubundi utandukanye ukaba n'icyo gicubaziko Bibiliya ivuze, uri hafi we, uri igice. ari na wa mugabo iyo atandukanye nawe aba ari igice. buriya umuntu iyo atarashaka, mu bintu byose burya aba ari hafi we, aba ari 50. Yego. n'umugore aba afite 50, bakaza bagahuza bakuzuza ijana. none iyo batandukanye, uzarebe no mu rukiko baravuga ngo mugabane 50, umwe atware 50, atware 50. niko Imana yabiremye. iyo utarashaka uba ufite icyo ubura. iyo udivosinze n'ubundi ubu buri gice cyawe kiba cyagiye. Yego. hanze aha rero iyo uri igice, urumva nta kintu ukora ngo cyuzure. purani zawe zirahagarara. muri sosiyete ntufitinga, n'ijambo uraribura, n'icyubahiro uragitakaza. urumva. ugasanga rero mu by'ukuri hari za ngo wafashaga, hari imiryango wafashaga, hari ijambo wagiraga ryafashaga abandi ry'umuryango, ariko iyo utangiye kuvuga baravuga bati isura yaravuga iki ko n'urwe rwamunaniye. urumva ibyo bintu byose.
urumva ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye umuntu ukinisha divorce ku rurimi ntabwo aba azi ibyo avuga ntabwo aba azi ibyo avuga buri umuntu amenya ingaruka z'ikintu ari uko yazigezemo buriya umuhanga n'uwemera kugirwa inama n'uwemera kwisubiraho n'uwemera kwiga kandi pastor ntabwo urugo rwubakwa n'ubwenge bwo twize mu mashuri urugo rwubakwa n'ubwenge buturuka ku Mana ibyo byanditswe birahari nubwo tutabisoma none wisdom rero umuntu ukenera ubwenge umuntu ukenera guhora yiga umuntu ukenera wisdom Imana irayimuha akubaka umuryango akaba amahoro kandi buriya ibintu nitwe tubikomeza iyo tubikomeje biba beto iyo tubyoroheje bimera nk'amazi nk'uyu munsi ubu hari abatureba ariko akavuga ati sinava ku izima inyigisho ndazumva nibyo ariko ntabwo nava ku izima aho tugeze byararangiye nashyizeho akadomo barahari cyane uwanjye niko yajyaga ambwira ati ntacyo wambwira uya abantu bakaza bagaterana bati wa mugabo wakwisubiyeho ibintu bikarangira ati nashyizeho akadomo ati sakahe kadomo katavaho urumva ariko uko ni ukwikakaza Bibiliya iravuga ngo murabikora nk'abihorera mukagira ngo mwanya namwe ngo ariko ngo nzabishyira imbere yanyu hagaragara ushobora kubikora gutyo ukumva urakomeye ukumva wafashe ibyo byemezo byawe ukumva koko washyizeho akadomo ariko mu by'ukuri ingaruka nta hantu wazikatira zo nta hantu wazihungira zikumenekaho nk'amazi kandi udafite aho zikatira nk'urugero nk'umuntu ya divorce akavuga ngo nzajya gushaka undi mugabo cyangwa undi mugore mbona amahoro kenshi aba nahari muri iyo process hari igihe hari ababa babafite ari nayo mpamvu bavuga ati hano nimbona bitagenda ndajya hariya ariko ndagira ngo abo ngabo nabo mbahe ka message imbere y'uko turangiza reka nkubwire wowe utekereza gutyo ukaba ari nawe nyirabayazana wo gusenya uwo muryango icya mbere kamere iguteye gusenya wa muryango urayijyana iri muri wowe urayimukana ntabwo uyisiga hahandi nugera hariya n'ubundi ya kamere izakomeza noneho uzi ikintu kizabaho icya mbere pastor nabonye nize research nakoze first love ntigereranywa na second love ikintu kiri second n'ubundi kiba kiri second hand n'ubusanzwe urumva pastor first love y'umuntu wawe wa mbere wakunze mugashakana mukabyarana cyangwa ntimubyarane ariko mukaba mwarabanye mugakora ka karamata Bibiliya ivuga hanyuma ukamureka ugashaka kumusimbuza undi ntabwo uzabakompara ngo bahure uwa mbere azahora ari uwa mbere kereka umuretse yarakunaniye isi bizi abana babizi umuryango ubizi n'Imana ibizi ariko niba umuretse ari we biturutseho nta mahoro uzagira kuko ujya kubikompara ugasanga ntibihura igikurikiraho no kwicuza ukavuga ngo iyo mbimenye niho havuyeho umugani w'abanyarwanda nubwo turi abakristo ariko imigani y'abanyarwanda kenshi yari iri mu bwenge ngo wirukana urya igufwa ukazana urimira bunguri noneho yego kuko nimugira icyo mupfa azanagucyurira ati nicyo wapfuye na wa mugabo wa mbere wa mugore wa mbere nicyo cyatumye munaniranwa icyo rero ni igikomere noneho kizana regret kwicuza bitera indwara pe indwara ukarwara ukajya mu bitaro ukaremba ugapfa yego kwicuza ikintu utari bubone uko usubiza inyuma rero urumva nta cyiza cya divorce still mama Queen arakoze cyane turimo kwiga ibintu byinshi nizere ko nukuri hari ikintu uza gufata ni urakiri bugufashe kugarukira aho wari ugeze ibintu byose arabivuga ariko agasoza avuga ati nta cyiza cya divorce urumva rero reka tugerageze twe kwikakaza twe kwikomeza cyane ibintu byose biraganirwa ibintu byose bishobora gukemurwa
rero hari ibintu byinshi mpise numva bije mu mutwe wanjye ariko ntabwo dushobora wenda kubiganira nonaha byose ngo tubisoze ariko ndagira ngo tugire icyo tubwira uyu muntu watandukanye byarabaye already yaratandukanye wenda yabigizemo uruhare cyangwa ntarwo yabigizemo ariko n'uwabigizemo uruhare nk'uko bivuze kwicuza ntikwabura buriya byanze bikunze hari ahantu agera akavuga ati iyo mbimenya ariko noneho tumufashe gute kugira ngo nanone ye guheranwa n'icyo gikomere ye guheranwa n'ako gahinda wa mugani nk'uko wabivuze hari n'abapfa hari n'abakurizamo indwara rwose zihitana ubuzima bwabo bagahorana mu gahinda gakabije agahora yumva cyangwa abandi bakararuka akavanamo no kuba ikirara cya burundu avuga ati n'ubundi ntacyo ndamira niba atasindaga agatangira gusinda nimba mbega agatangira gukora ibikorwa akiga ibyo atakoraga atakoraga kugira ngo wenda yumve ko ku gahinda kagabanuka kugira ngo wenda yumve ko yakongera kumva nibura ikintu kimuhesha amahoro hari amahoro aza mu mutima we twamubwira iki uwo muntu reka ngire icyo mubwira inama yanjye ku giti cyanjye nkurikije ibyo mbonye yaba ari uwabigizemo uruhare yaba ari utabigizemo uruhare bose Imana irabakunda kandi ikeneye ko bagira amahoro kandi ikeneye ko banakizwa bakazabona n'ijuru njyewe ikintu nakoze ni ukubabarira uwo twashakanye dukundanye twabyaranye twamaranye imyaka 20 tugatandukana nagize ikintu cy'imbabazi cyo kumubabarira mbona ko atari we mbona ko yari umwanzi bitavuze ko giye ariko nari marayika ndamuhamagara turicana nyuma y'igihe kinini tutavugana nyuma y'igihe kinini tumeze nk'abanzi nk'umukristo nisubiramo ndavuga oya kamuhamagara twicarane twarabanye twagiranye ibihe byiza twarabyanye twaratindanye hanyuma tubabarirane iyo niyo step ya mbere nakoze naho yashakiye nateye intambwe njya mu rugo rwe njya gutanga amahoro nizambabaza ariko nyine zituruka ku Mana zitarimo kwikakaza yego byaduhesheje amahoro twese byamuhaye amahoro nanjye birayampa n'abana cyane cyane n'abana cyane ubu turi inshuti abana ni inshuti za se ni inshuti zanjye urumva rero ko imbabazi zirafasha yego zirafasha akumva amahoro buriya ikintu kigoye ni amahoro kuko ntaho twayagura kandi imbuto z'amahoro zibibwa mu mahoro n'abahesha abandi amahoro guhesha amahoro rero no kubabarirana basi nubwo mutari bwongere gusubirana nabyo kandi Imana yabikora you never know muri izo mbabazi ujya ubona ko hari n'abantu bashatse akavuga ati nisubiyeho subiye ku mugore wanjye wa mbere cyangwa subiye ku mugabo wanjye wa mbere akavuga ati hano nari mu busambanyi bivuyemo nsubiye iwanjye bakongera ubukwe bugakora ikirori kigashyuha niyo nama nabagira ibindi ni inyongera za Mwuka Wera amen amen mama Queen urakoze rero turagushimiye byari byiza kandi byari byinshi twashoboraga kuvuga ariko ubushoje kuri iyi nama uvuga uti umuntu waba warabigizemo uruhare waba utarabigizemo uruhare ikintu cyagufasha ni uko wakwishakamo imbabazi niba warabigizemo uruhare uratangirana no kwibabarira wowe ubwawe sibyo buriya uvuga uti sinzi cyane sinzi uko byari byangendekeye ariko reka nibabarire nemere ko icyo gihe nari mu makosa nemere ko ntabigenje neza numara kwibabarira ubabarire na mugenzi wawe kugira ngo mukore amahoro ari mwebwe ubwanyu ndetse cyane cyane abana banyu nibura bajya kwa papa badafite impungenge bajye gusura mama wabo badafite impungenge ariko aka kantu kanyibukije kandi kanyuma wenda nabaza hari abantu batandukana ugasanga noneho umubyeyi umwe yangishije undi abana burundu ku buryo adashobora no kumenya amakuru yabo no kuzumva aho bari urwo ni urwango rumeze gute buriya njyewe ubundi njya nkifata nk'ikiganiro kwacyo ni topic ukwayo wenda tuzayisubiraho nitubona umwanya tubinyuraho gato ariko gato nabivugaho gato cyane kugira ngo tubisoze nuko
yaba umugore yaba umugabo witwaza abana akabagira intwaro yo kurwanisha kuri mugenzi we harimo kubura ubwenge. yego hari igihe abarwanisha azi ko ari defense mechanism arimo gukora ku ruhande rwe, ariko in real sense atazi ko yica abana be mu mutwe. Kuko iyo utoza umwana kwanga umubyeyi we, iyo utoza umwana kwanga umubyeyi, waba uri umugore ugatoza umwana kwanga se, ubu bibamo imbuto y'urwango, kuko umwana nadakunda se cyangwa nadakunda nyina nta n'undi muntu azakunda kuri we. Umubibyemo urwango, uraruhinze, urarubagariye, uraruvomereye, rurakuze. Ni wa mwana uzakura yajya mu rugo rwe ntakunda umugabo we, ntakunda umugore, ntagire ikintu akunda. yego Ni wa mwana uhinduka ikihebe, ni wa mwana utagira ikimushimisha, usanga uhora ameze nk'aho yigunze. Ni ukuvuga Bibiliya iravuga ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana yaguhaye. Ni ukuvuga ngo iyo utubashye so cyangwa ntiwubahe nyoko, no gukenyuka urakenyuka. Ushobora kudapfa ngo uveho, ariko mu by'ukuri ugapfa uhagaze, ugasigara nta ndangagaciro ukigira, ugasigara ntawe ufitinga muri sosiyete, aho ukora, aho wiga, aho mubana, ukaba ikinani, ukaba ntagondwa, ntupfe ngo upfeho ariko ugapfa unahagaze. rero nabyo bibi cyane byo gupfa uhagaze. Icyo kintu Imana yarakindinze. Nagize umugisha Mwuka Wera mba hafi anyigisha ibintu byinshi mu bwenge, nkuretinga ikintu cy'abana gukunda se, nkababwira whatever case ntimushobora kubahuka so, ntimushobora kwanga so, ibyanjye nawe ntimubyivangemo, mubyihorere, mubiturekere, mukunde so, muwunde, muramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana yanyu yahaye. Uriya ni so, arababyara, arabakunda, nta wundi so muzabona. Icyo kintu Imana yarakimfashije. Buriya ntabwo njya nigisha ibintu ntashobora gukora. Naba nikoreza abantu imitwaro nanjye ntashobora kwikorera nk'uko Bibiliya ivuga. Rero kwangisha abana umubyeyi ni ukwiyicira, ni nko kubyara umwana ukamwica. Ni nuko nabigereranya nsose. urakoze cyane. Rero ubwo nimba hari ababikoze muri ubwo buryo, mu kuri ntabwo ari byiza, kuko uwo mwana ntazabona nyina wundi, ntabwo azabona se wundi. Ushobora gushaka undi mugore ariko azaba ari mukase, ntabwo azaba ari nyina. Ushobora no gushaka undi mugabo ariko azaba ari umugabo wawe, ntabwo ari se w'abo bana. Ubwo rero icyiza ni uko nubwo abantu bagira ibibazo ntawe ubyifuza, ariko birashyika ndetse birahari muri community yacu, birahari pe. ariko reka abana be kubigwamo, tujye tugerageza uburyo bushoboka, n'igihe worst case yageze tubabungabunge. Ndumva rero ari gutyo dushoje ikiganiro cyacu, tubashimira cyane ko mwabanye natwe, kandi dushimira Mama Queen cyane gufata umwanya we akaduha umwanya wo kutuganiriza. Urakoze, Imana iguhe umugisha, kandi turashimira Imana aho igejeje ikora. Yagusaba rero kugira ngo udusengere, usengere abantu bakurikiye kino kiganiro, kugira ngo aya magambo bumvise ntibakomeze kunangira imitima, ahubwo bigire icyo bihindura mu buzima bwawe. Urakoze, usengere. Reka twubahe Imana, dusenge abadukurikiye mu Rwanda no ku isi yose. Data ndagushima, Mwami Yesu ndaguhimbaza, nguhaye icyubahiro, tugucire bugufi isaha nk'iyi, turakubashye, tugushimiye ineza yawe n'ubuntu bwawe, tugushimiye ko wabanye natwe kuva tugitangira, Umwuka wawe wera yaganje, twawumvise, tugushimiye ko uvuganye n'abantu bawe ku isi yose ndetse mu miryango. Data ndakwinginze ngo abakurikiriza inyigisho bose, reka zibabere Mwami ihomezi, reka zibabere umuhuza, reka zibacishe bugufi, reka zihindure imitima yabo, reka zoroshye iriya mitima ikomeye nk'amabuye, reka zoroshye iriya mitima ivuga ngo sinaca bugufi, ngo ntacyo nahindura, ngo ndi umugabo, ngo ndi umugore, ngo byageze kure, ngo nashyizeho akadomo. Oya Data, reka ijambo ryawe, Umwuka wawe wera agende acishe bugufi imitima,
kugira ngo imiryango yari igiye gusenyuka yongere yubakwe, kugira ngo umugore n'umugabo bubakwe, abana bubakwe, inshuti, imiryango, kugira ngo ineza ikomeze kugaragara ku isi yose, kuko uri Imana ikunda umuryango. Urakoze, turagushimiye, tuguhaye icyubahiro muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom. Amahoro y'Imana abane namwe.